Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu, kiganiro n'itembera u Rwanda na BTM TV. Njye ndi Imana Nahunda Jean Paul. Kuri uno munsi tugiye gukora ibirometero bitari bikeya twerekeza mu karere ka Nyamagabe. Ni urugendo rugufata 3,200 uvuye mu Nyabugogo ukarinda ugenda ukagera mu murenge wa Kaduha. Iyo ugeze mu Ruhango ugakata mu muhanda w'igitaka. Ni umuhanda utari mubi cyane, ariko ni umuhanda udapfa kubona imodoka zigenda umunsi ku munsi, cyangwa se imodoka zishobora kugenda isaha ku isaha. Imodoka zigenda buri munsi ushobora kuzibona, ariko wakererwa ugasanga yagusize. Tugiye kuganira rero, mbere na mbere kino kiganiro ni ikiganiro kiryoshye cyane. Ni ikiganiro tugiye kubanza kuganira n'umukecuru Angela. Angela wabaye ute? Twamusanze muri kano gace, twajyaga twumva indirimbo ye. Yewe, yari afite n'indirimbo Jire Sentore yasubiyemo. Uyu munsi rero mu kiganiro cyacu kiraba kigizwe na navuga ko ari entertainment, kubera ko ni mu gice cy'icyaro. Yewe, kugira ngo ubone urujya n'uruza rw'abantu biragoranye kubera nta buryo bwa transport ihari. Ariko reka nkubwire ngo naho ubwaho nagacubona ko kagize umujyi, mu gihe haba habaye ibikorwa remezo bigiye bitandukanye nk'imihanda n'ibindi, babona ko ari ahantu hashobora guhita horoshya ubuhahirane ndetse n'ubukerarugendo bukitabirwa. Reka tubanze tubyine rero na Angela wabaye ute. Abantu benshi niko bamuzi, cyangwa se bamuzi ku izina rya Angela. Ni umukecuru rwose, ubona ko ari umukecuru ufite isuku, ukeye. Reka banza turirimbire, noneho tuze gutangira n'ikiganiro cyacu tunamenye Kaduha muri rusange. Ni ha marero yo kutaramirwa na Angela by'umwihariko. Tuzi kuri ka karirimbo nyine twakomeje kumva muri background. Reka tumushimire cyane, noneho turebe tumenye Kaduha ni iki, Kaduha ni hehe, Kaduha aherereye he, ese ni ibihe bice nyaburanga biri muri kano gace muri rusange. Andrea agiye kudufasha kumenya kano gace. Nitwa Iyakaremye Andrea, abandi umurezi hano mu kigo cya S Kaduha. Nejejwe no kubatekereza aka gace kacu ka Kaduha. Kaduha ni umwe mu mirenge igize Nyamagabe, ukaba uherereye mu cyo kera twitaga Bunyambiriri. Ubu ngubu ukaba ukikijwe n'imirenge itandukanye, hari Mugano, hari Musebeya, hari Musange, ndetse bigasekura ku ruzi rwa Rukarara. Muri make iyo niyo Kaduha mwajemo. Kaduha rero ifite ibyiza nyaburanga mbere na mbere bihari bigaragara, kuko namwe mwabyiboneye cyamutembera. Hari imisozi mwayibonye, ni agace k'imisozi yegutse miremire, ngira ngo mwabonye yuko hari ibyiza nyaburanga, amashyamba ya kimeza menshi cyane n'amaterano yego arahari. Ariko hakaba nyine kubera iyo misozi yaho n'amashyamba hari bituma haba umwuka mwiza cyane, abantu bindi Kaduha duhumeka umwuka mwiza kurusha ahandi. Kubyerekeranye n'ubukungu aka gace ngira ngo gafatiye runini umujyi wa Kigali, kubyerekeranye no gutanga ikintu twita amakara. Amakara niwo musaruro uboneka ino cyane rwose ubwinshi. Ikindi nanone tujyanye mu bukungu, imyaka yose hafi ya hose irahera, ariko ikihaboneka cyane nko muri aka gace katwegereye ino harabarizwa ya myumbati muzi bita gushyirwa inkuba, igira ubugari bwiza budatema. Icyo kikaba ari umwihariko w'ino muri aka gace.
Ikindi navuga cy'umwihariko mu bukungu hari igihingwa cyitwa uburo. Hari igihingwa cyitwa uburo ndabwo nta handi bwaba bubarizwa hatarino muri aka gace kacu Kanyamagabe. Hari n'ikindi nacyo kiri mu nzira zo gucika ahamya ko gisigaye no gusa igihingwa bita impombo. Impombo ino zirahaboneka arizo bita inderabageni. Ibyo ni umwihariko w'agace kacu hano muri Kaduha ndetse no mu gice kinini cya Nyamagabe. Iterambere ryo ndabona namwe nk'uko mwabyibonera rirahari ririmo rirahagera cyane. Inyubako nshyashya izingizi zakoroshe zitangiye zigerwaho ku bwinshi. Na etaje turazifite buriya nuko mutitegereje neza zirahari. Nanone mu iterambere ry'inyubako twavuga umudugudu w'icyitegererezo hano nuko mutabashije kuhagera ariko se na mwanza nuko watembera mukawubona mwiza cyane rwose. Umudugudu ntangarugero n'ibindi bikorwa byinshi by'iterambere birahari birahari birimo biragerwaho muri Kaduha. Kaduha mbese turimo natwe mu iterambere rwose mu ruhando rw'iterambere mu buryo bwose. Hanyuma nk'umuntu ashaka gutemberera mu mujyi wa Nyamagabe cyangwa se by'umwihariko muri kano gace kanyu ka Kaduha, ni ibihe byiza nyaburanga mugira hano muri Kaduha? Hari aho tugera twumva ko abami barahabaye ugasanga ibigabiro runaka, hano ho nta mwihariko nk'uwo ngo mufite? Mereye kuri iryo zina Nyamagabe iwabo waho bagabira, ubundi ni ikizina rishatse kuvuga iwabo waho bagabira. Ibyiza nyaburanga rero wabona utembereye ubashije kwigira hirya gatoya wasura icyo twita amariba ya kera. Amariba aya ngaya ya kimeza asanzwe ari nk'iriba rya Nzavu. Nzavu wayisura hano hafi cyane. Iriba rya Ntaresi warisura nabwo bugufi cyane. Iriba rya Giti Kirema naryo warisura bugufi cyane. Ubundi ugasura ugatemberera iyi misozi ituma ubasha kubona mu gihugu hose. Ntubizamutse ruguru gutya ugera ku musozi wa Nyagane. Byagutangaza ko iyo uhagaze kuri Nyagane ubona ibirunga byo mu Ruhengeri neza neza gutya. Bikagutangaza ko ubona mo Kigali ukayibona rwose. Uri Nyamagabe ukareba mo Kigali neza cyane uhagaze kuri uriya musozi wa Nyagane ukabona mo Kigali rwose turayibona twebwe. Ukongera mbese bituma ubona imiterere y'u Rwanda uko iteye muri bya bice byayo bitatu ahaciye bugufi ahigiye hejuru gatoya n'agace k'imisozi. Ibyo byose ubasha kubibona iri kuri uwo musozi ubasha kubona neza neza imbibi z'ikivu ku ruhande rw'u Rwanda. Urumva rero iyo urino rwose ubasha kubona mbese ni milieu nakwita milieu turistique nk'uko babivuga ahantu ho gutembera rwose. Hanyuma tugiye ku buryo bwo kubyaza umusaruro izo site turistike zanyu, ubona hari igikorwa kugira ngo ibyo bice mwebwe mwitwa ko byakabaye bibyara umusaruro mu bijyanye n'ubukerarugendo, hari igikorwa n'akarere cyangwa se ubona bajya bahasura? Kugeza ubu ngubu navuga ko ubukerarugendo nyirizina bwo gutangira ari ubukerarugendo butarabaho. Ariko se hashobora no kuba hari ababukora tutabizi kuko ntabwo baza ngo bakubwire. Ariko ikigaragara cyo ni uko nk'ubuyobozi usanga buri mu gushyira ingufu zabwo mu kugira ngo rwose byanze bikunze nk'imihanda itungane ari zo nzira nyamukuru zakagombye kuba ine zituma abakerarugendo batembera impande n'impande. Ariko nkaba ntekereza ko sindi umuyobozi ahako byanze bikunze mu mihigo bigomba kuba birimo byo guteza imbere aka karere kacu kuba akarere nyaburanga. Biri mu nzira byanze nyine urabona hakorwa iki nari nibagiye nanone kubabwira mwihangane gato. Umugezi wa Rukarara murawuzi. Ubu ngubu kugeza ubu ufite ingomero eshatu zitanga amashanyarazi muri iki gihugu ubarizwa hano mu gace kacu. Urumva ni ikiza gikuru nyaburanga cyo gutemberera ukareba uwo mugezi wa Rukarara uko umeze. Hanyuma reka twongere turebe, ese muri rusange wowe ubona ibyo bice byanyu, ndacyashaka kureba kuri ibyo bice nyaburanga mufite ahangaha, mubona hakorwa iki kugira ngo nabyo biba byari umusaruro mu karere kanyu?
murakoze cyane yego ko ikintu cyakorwa mbere na mbere nuko bigaragaza nk'ubu tubivugiye aha ariko abantu benshi bamwe ntibari banabizi ko wahagara nko kuri uwo musozi ukabona ikigali ukabona ibirunga byose uko tubivuga ndetse ukabona n'ishyamba rya Nyungwe ishyamba rya Nyungwe ibyo ndakeka kubivuga ni kimwe mu ntambwe zatuma birushaho kumenyekana hanyuma bikabyazwa nyine bavuze ko umusozi ari uwuhe umusozi wa Nyagane Nyagane ubwo iryo jambo riba ryaraturutse nka ntabwo mu by'ukuri nakubwira ngo nitaye atutse ahanaha ntabwo ndi mukuru cyane ariko nazanze babita Nyagane gutyo ariko buri wakurikira yasanga hari impamvu ituma uwo musozi witwa yego ntabwo njye mu by'ukuri icyakora cyo nyine komeza utugire inama z'icyakorwa kugira ngo ibyo byiza nyaburanga bitezwe imbere icyakorwa mbere na mbere cyatangiye ni iki ngiki namwe mukoze cyo kugira ngo bimenyekane ikindi cya kabiri ndakeka ko nyine ababyumvise nk'abayobozi nabo urumva byanze bikunze babifatira ingamba ntashidikanya ko zishobora kuba zazinarimo ariko noneho bikagira vitesi irushijeho ibyo ni bimwe mu byakorwa mbere na mbere ni amakuru amakuru yamenyekanye ingamba zose zihita zivuga hanyuma aka gace ni agace nabonye ku bijyanye n'icyo twakwita urujya n'uruza yewe na transport ya hano iragoye ntabwo byaba biri mu bintu byaba byica ubukerarugendo bwakorerwa ahangaha muri kano gace kanyu kuko umuntu yifuza kuba yajya wenda aho ari bubone serivisi z'amafaranga bikaba bihenze kuko nko kuva hano ugera mu mujyi wa Nyamagabe ni 12,000 kugenda no kugaruka kuva ahangaha ugera ahitwa Buhanda ni 10,000 kugenda no kugaruka kumva ko wa muntu udatunze amafaranga menshi ahera ahantu hamwe mwebwe murumva hakorwa iki kugira ngo byibuze umuturage yoroherezwe nkeka ko bishobora kuba ari amakuru makeya kuko niba mwabirebye neza nta serivisi ya mobile money n'imwe itari ino amabanki turayafite ngira ngo dufite banki populaire dufite na sako bo ibyo ari byo byose uburyo bw'amafaranga kugira ngo uyagire banki populaire umuntu aba afite turebe beka cyangwa izo banki uvuga adakoresheje izo zindi nkanjye naje hano nabuzana nkura amafaranga kubera ko mfite ikarita ngomba kwishyira mu cyuma nkagira nabuza ahantu nyagira abanca amafaranga menshi ibyo ndabivuga kubera ko byambayeho ese kandi uko byambayeho niko umuturage wa hano nawe byamubaho ese muri rusange mubona hakorwa iki kugira ngo byibuze umuturage wa hano yogerezwe serivisi zihuse reke gutega akoresha amafaranga menshi kandi nawe agiye kuzana wenda atari menshi bo icyo muvuze cya improvement cyangwa se iterambere ry'imihanda ngira ngo ni turi mu bisubizo impamvu twa turi mu bisubizo nabera ko turi mu bisubizo n'uyu muhanda uko mwabanye kuva ikirengere kugera hano ntabwo ari umuhanda umwaye kugendamo nubwo atari kaburimbo tukagira n'undi agisesi nyine muvuga wo kugera Nyamagabe nawo ni umuhanda ukoze ugendeka ariko mu bihe byashize nyakubahwa perezida wa repubulika yatwemereye yuko uyu muhanda Nyamagabe ukagera hano ikaduha ukagera Kirengere ugiye gushyirwamo kaburimbo ngira ngo urumva dushonje duhishiwe nk'ubu niyo ko mwaturutse hariya hepfo hafi y'umurenge mwabonye sitasiyo ya esansi imaze kuzura icyo nacyo ni kimwe mu bimaze gukemuka kandi cyahoze mbere ari ikibazo esansi wari ukuyizana mu majerekani ubu tukaba tugiye kuyibona hano icyo rero nacyo ndakeka ko ari kiri mu nzira byanze bikunze iterambere ni ukugenda wongeraho akigezeho kongeraho kandi gutyo gutyo biri mu nzira yo gutegukana hanyuma kugeza ubu ngubu hano kaduha ni iki kindi umuntu ashobora kuhabona mu buryo bworoshye cyatuma byibuze umuntu uvuga ngo mukerarugendo ugeze ahangaha aragira ese uburyo bw'amahoteli bwo bumeze bute murakoze cyane amacumbi yo arahari ariko navuga yuko ari amacumbi aciriritse kuko nk'amacumbi agaragara dufite etaje imwe iyo ifite amacumbi ubona ko afatika agaragara ari amacumbi meza nk'ayo dusanga n'ahandi hose icyo kiracyari ikintu cyo guteza imbere hari n'andi nano naciriritse mato matoya byumvikane ko nk'amahoteli ibyo urumva igihe ubukerarugendo buzarushaho gutera imbere byanze bikunze n'amahoteli azarushaho kuzamuka
Reka dushimire rero muze Andrea ubanje kuduha by'umwihariko ku mateka ya hano muri Kaduha anaduha Nyamagabe by'umwihariko, ariko noneho nakubwiye ngo kino kiganiro ni ikiganiro buri wese aribuze kwibonamo, kubera ko ni ikiganiro gikoze mu buryo buri entertaining cyangwa se mu buryo bujyanye no kwidagadura. Twaratembereye ariko noneho ubutembere bwacu muri kino gice cy'icyaro, abantu baho nibwo bari babonye televiziyo by'umwihariko, babone ngo babona abakameramani bazanye n'imishinga, bavuze ko ari nabwo BTN TV yahageze mu gice cyabo cya Kaduha. Noneho tugiye kuganira n'umumama, uyu mumama nawe agiye kutubwira ngo uburyo cyari umuhanzi. Yewe n'umumama usetsa cyane. Twasanganira Yosefine. Ngabane mu gice cyo. Yego Yosefine. Ngaho nyibwira. Tutuye mu murenge wa Kaduha. Ariko ubundi keshi cyane dukunda kugira nk'ibintu by'ibibazo. Bagira ibibazo ntibyakirwe neza, ntibyumvikane neza. Ariko ubundi bamwe muri twe tukaba turi nk'abantu bamwe bafite ubuhanzi bwo gucuranga. Ubwo buhanzi bwacu bukaduheramo ntibugaragare. Mbese wareba n'ahantu wazakorera ukahaga. Hanyuma uri umuhanzi se mama? Ndi umuhanzi cyane. Ubu noneho waduha akapera? Nakaba. Akapera ni ukuririmba nyine igihangano cyawe tukumva uko kimeze. Ngaho se turirimbe ariko abandi muveho. Ubwo nko muri makeya nyine nabanza nkacishaho bukeya, ariko simbyihutishe cyane kuko nabanza nkabyitondesha. Nta kibazo rwose, umwanya ni uwawe. Ubwo nanjye ndamusange yose kwari ukugira ngo mbashimishe. Niwewe ngo niwewe murahingabire. Hanyuma se mama, urabona mu by'ukuri wifuza ko hakorwa iki kugira ngo ibihangano byanyu bitezwe imbere? Yewe nasaba nk'abaterankunga bakaza bakadusura cyane bakadufashamo bikaba byashobora. Igire na hano inyuma rwose, noneho tuganire turi kumwe aha ngaha. Ibihangano byacu bitezwe imbere nk'uko twaterwa inkunga tugasurwa, nk'uko tukabona nk'abantu batunganiye. Noneho rero ubwo ngubwo tukabifashwamo, tukabitezwamo imbaraga, tugakora. Hanyuma wumva muri kano gace kanyu ka Kaduha, agace kanyu ka Kaduha uba ubona ari irihe terambere rihari? Terambere rihari? Terambere mbona rihari, imishinga itandukanye, ariko iyo mishinga ntigere ku bantu bose. Urasanga bamwe ntibayikora neza, bamwe ntibayikoraho, bamwe bafite intege nkeya muri byo. Ugasanga bamwe bakavuga bati nta kuntu najya muri uriya mushinga, nta bantu nsize inyuma, ndi jyenyine, nta n'ahantu mfite wenda nakorera, wenda kuba naba mfite nk'abana, abana batoya. Ubwo ngubwo ndi nk'umuntu umwe wenda, nta muntu ufite na wanyunganira ngo musige mu rugo, nanjye njye muri kariya kazi. Ikibazo kikagenda kimera gutyo nyine kivuka nka gutyo, ntitubashe kujya gukora cyane twese nko mu iyo mishinga, kandi abantu benshi bariho rwose barahari. Hanyuma se noneho reka nkwibarize, njyewe ibintu byose birambitwarira icyarimwe. Ikintu nta impamvu ndimo ndagenda nkubaza ibintu byinshi, angira ngo kugira ngo tugaruke Kaduha bizatugora. Nubwo twazanywe na esi Kaduha niyo yatugejeje aha ngaha. Urumva rero ko ni ibintu bimeze neza. Hari akabyino mwaba waba wihariye nkawe by'umwihariko? Rero nanjye nshaka kubyina kabisa. Niba hari akabyino ufite turabyina kabisa. Ese ubundi nta mwihariko w'inaha wa Kaduha? Mwihariko? Iyo tugeze mu nkombo
tubyina bya bindi byabo bya ntikame eh hano ntamwe hariko w'imbyino zaho ziha izihe sasa nk'abantu babahaye Firahari ariko ndukunze nyine nko kuzitoza cyane eh kandi ubunde bandu mu byinyere kandi twahi twaje mu ngabo eh kandi ni hari tudutu tukinyaka biho rwose Ku ruhande rw'urubyiruko rwo ruvuga ko nta myidagaduro ihari bitewe n'uko nta bikorwa remezo bafite, nta bibuga, nta amasare barafite mu bigo by'amashuri, yewe n'ibibuga bakoresha ni bibuga usanga bagenda basanga mu bigo by'amashuri, ariko nta kibuga cya football bagira, nta kibuga kiri rusange bagira bashobora gukiniraho imipira igiye itandukanye. Ariko noneho nabo ubwabo baravuga bati twebwe tubikora nko kwishimisha, dore ko ntaho twagera bitewe n'uko nta muntu ushobora guturuka i Kigali ngo aze aje gutoranya abanyeshuri cyangwa se aje gutoranya urubyiruko rushobora kuba rwakina football cyangwa se rwakina indi mikino, dore ko usanga hanini ngo mu tundi duce cyangwa se mu zindi ntara usanga abahungu b'urubyiruko bagenda bazamuka bakajya mu mikino igiye itandukanye. Yewe ubona ko nabo ubwabo bavuga bati twebwe wapi turabikora byo kwinezeza gusa, ariko nta terambere tubona rishobora kuzatugeraho. Reka twumve uyu musore nawe atubwire byinshi, atubwira ati rwose mwakoze kuba mwahageze. Sura y'akarere ka Nyamagabe urebye mu bindi bikorwa remezo haba nko kutegereza ibitaro hafi, amashuri, icyo cyarakemutse. Ariko umuhanda uva Kaduhu ukorera Kigali ntabwo umeze neza cyane, ariko ibindi byose bisa nkaho byakemutse ho gakeya ntago ari ijana ku ijana. Hanyuma tugiye mu buryo bw'imyidagaduro, ndabibona ko ukiri urubyiruko hano, ariko nta myidagaduro mugira hano. Tugira imyidagaduro nkaye ndi umukinnyi wa football, ariko uburyo bw'imyidagaduro yacu twebwe twabaye nko kuracya ni uburyo bwo kwishimisha, ariko tuba tubona n'ahantu byatugeze kuko gukina football kwacu tuba tubona karere yacu izarangiye nayo kaduha.
ko twebwe tujye twumva handi za Bugesera ahandi hose abana babangu bafite ngo tudemi ngo bakinamo ugasanga nk'umwana ungana nkanjye afite imyaka 16-17 afite akademi abarizwamo ariko mwanjye natangiye gukina imyaka natangiye gukina football mfite imyaka 10 maze kugeza imyaka 19 hanyuma na akademi mbarizwamo n'ahantu mbarizwa ariko kugira ngo tuzabone umuterankunga watuzamura cyangwa se nabe tugira akademi tubarizwamo ntabwo tuzi impamvu nimba ari uko dutuye mu byaro nimba ari uko sinzi impamvu gusa dufite impano nyinshi cyane kandi kaduha ibijyanye na futuboro turafite n'abahanzi ariko kugira ngo tuzamuke nyine usanga ari danje kubera dutuye nyine ubona se hano haramutse haje wenda nk'umuntu wigisha wenda futuboro kuko futuboro nayo irigwa mubona muramutse mubonye nk'umuntu wigisha futuboro hakifashishwa wenda ibigo runaka mubona koko haboneka abana biga iyo futuboro nabo bakava ahangaha muri kaduha bakajya gukina hano n'ikipe ikaba yakorwa by'umwihariko wenda ikanegamira ku karere ka Nyamagabe haramutse habonetse umuntu wigisha futuboro ahangaha haboneka impano nyinshi cyane kuko njye wenda amahetero sikorera araba nanjye ndakinanyinira ikigo cya GS Kaduha A usanga turimo turakina mu maitre scolaire hari abana benshi nyine bazi gukina haba nyine numva ekipi bifite abantu bazi gukina birenze nyine babanza mu kibuga hakaba hari n'abana batajyamo ariko nyine ngereranyije nimba duhura hano muri zone yacu duhura turi ibigo birenze 5 hano mu murenge wa Kaduha harimo ibigo 5 ariko haje zone yose na za Musange na za Kibumbwe zo zitwaje muri finali ya zone abahure nk'amakipe ajyanwa muri 13 kandi ubwo urumva muri aya makipe 13 abana bose baba bafite impano ngiye ko nimaze kwitabira amarushanwa menshi muri maitre scolaire maze igihe kiri nyine icyo kigo ko nahize primaire ungeze 5e secondaire urumva yenda ndabizi abana barahari bafite impano tugize amahirwe tukabona umuntu wigisha futuboro hazamuka impano nyinshi cyane ya reka rero nshimire mwe mwese mwari mukuri iki kiganiro cyacu kiganiro n'itembera u Rwanda kuri uno munsi ikiganiro cyacu twagikoze mu buryo buri special